Bimeze bite se? Cyane bite? None se sha? Ibintu biri kwa kundi. Mwandagiye akazina. Rero mubwire, hari umuntu wese wari ugakeneye ako uwanyuma mubonye nonaha. Rero abonye umukozi nonaha. Ubu nanjye nyine nari umukomisiyoneri w'abakozi, nshakira abakazi akazi, ariko njyewe ndakurangira akazi. Ndandangira se sha? Ariko uragura akantu man, natwe mu mujyi ni uku tubayeho rwose. Twese nyine natwe. Ntabwo tubayeho neza urebye. Sha, nta kintu mpagaze bro, ntacyo sha, mpagaze bubi. Ariko ubwo ndakakurangira, ukwezi kwa mbere kuzashoboka tuzakugabanamo kabiri. Ukuntu nakurangira akazi nanjye utari bwa nyine twagira gusa. Wumve wagira uburyo ukagabana n'umuntu akanguzi uzaba warakamfashije. Rero nk'uyu yabaye nk'uduceri 250, cyangwa kumugeza he mu birometero 5. Nawe ndumva mumbereye ubwe ni nkaho hose. Ntabwo ari imbwa nyine. Ukaba maze nirebye aho ngaho ahantu Komeza tu nyine. Ase nagabana umushahara nawe njyewe waba warafashe kuwukora. Nyine tu. Reka twicomokere natwe. Ngenda ngenda ngo mumbereye imbwa nawe nta hantu. Hey, ese bakora petit. Ese bite? Ni neza mwana. None se nta hantu mwandagira akazi ko nuko naje saa 2 za mu gitondo? Turagafite ko kuragira inkoko, injangwe, imbwa n'ibindi. Niko wagakora rero. Ntabwo se wakigurikiye ko nawe usuzugura, ufata ugafata umuntu ukiri nk'ikiremwa muntu, ugashaka gusuzugura umuntu nkanjye cyokeka naragira imbeba, inkoko, karagira inzoka. Ako kazi urimo uragasobasoba. Ndi kugasabaso, none se gifite akazi? Ariko ubyiganiriza mbere yo kugira ngo ubinganirize. Nimba njya nkubwiye ko ufite akazi ko kuragira imbwa n'inkoko n'imbeba byose hamwe, ni ngombwa ngo unuke? Ntacyo ujyana nawe uzabwire se na sogokuruza wanyu nawe muzaziragire. Gasobanuza na so. Zemera sha, umuntu agiye gushakisha hano. Kiraba kirayura nk'ikiraburayi, ubundi ubwo cyasura ikirara. Ape mwana, wenda nenda gusa. Nabwo manga. Cyenda sha. Agenda mu mazi cyangwa ugenda mu iriba. Cyane ibyo ujye bitagira n'umuco sha, aho kugira ngo bigire umuco bizana icyo mu mutwe sha, umutwe wanyu harimo itosho. Sawa sha, igihe tuzahura.